iwacu uyu munsi ye mutarama kigiye gutarama na gitera na gitore agati gaturika mpaka mu gatondo iwacu niba bisanzwe tarama bidasanzwe niyo mpamvu ugira ngo murambona ko nanjye urona sanzwe rero muryango mugari njye mureba aha murana kuze numva avuga ati umugabo utagira ikivuga rwana icyicaro ku mundebe uko nanjye ndi umugabo ku giti cyanjye Natanyise neza anyita kwizera ndi kwizera kuze kwemera ngo barukwa kwagizaho kwe mukwe data ni ukaraga ndekwe najyanya kurekwa kama mugenzi wa uruko agenza mugenzi wa ndabona ndabona usanga dukore bidasanzwe bikagenda bigashika ku mwami wa musinga nge ndi umusinga utamuse ndi umusirimu cyane mvugira ngo sawa rero murana kuze nsanga data ari umutunzi wacu turi abatunzi bitatonze twe nitwebwe mu byacanze ubwo twe turi byakunze turera de itwanyo ya mata adutemba mu nk'amaraso akatugenda mu ijambo y'Imana haleluya rero izo wacu zitaha zigenda zigomagoma zigomagira zashyika mu rwo tukavurwanya vurugu niyo mpamvu mvuka na mvuruza baza kwitegereza neza kuko nababwiye urasanga mfite tanki ya musinga ikindi n'abanyuye amata nanone muryango mugari rero mbamari mujyanyenye ni muterwa n'igihagaro cyanjye nge murebana kuriye mu ndamu navutse nzu ubwenge mureka dutarame mwapfura ye rubibirubere ibiro intore zibere guhamiriza na mugari niyo bugikamwa yera ikamwa yose ruta masabo iyo ruteruze ngo mugabo urugamba rwagaye bigomba mugabo iyi mirindi y'inzizi yanzikira nzira indi ndaje ziri rungu na jugujugu ya kijoro bajo buri shongoro wa mutahira we umuntu aramubwira iyo muzacu we erega niwe uramusangira mu basanyi ngendo inywa amakeye ukima karimunga igacira mu gisaba imbehe igacira mu myugari uzaza urebe jyaga rya rugondo nzayibangurira kwagura inka bitera ubugabo gutunga impfizi bitera ubugabo uraradiki wa mutahira we yarudasumbwe yasesekaye mu rusinziro kwa masengesho maze basizanira gusingiza iyo ayihanze wowe atiteze neza iteze bunyambo iziri nyandi ziri bigwara izira kanda bayikinagiza mu mikingo ngo izakinduka inyamara banyo yabaremeye ikirori barinda gukenya ukibakesha umubiri uri ishongore inangamirwa wereka navuga inangamirwa z'abaganwa bagana zikukanya amagana n'umubera birori ntora zibereye guhamiriza naraga izirage y'abandi nkonera nije naho izirage abagabo inkuyu ikaganira wataye inkoni natoye inku niyo ninganira yanamiyindi nakugenda n'inzara mu ntayi mu muhondo mbona kugenda nkamirwa icyuhuke nguma gushyena nzayikuyakuya nzayikunda nzayikukira izakamirwa ibibondo ngaho shaka ziragenda zivuze inzara mu nzira inzigo mu banzi zikaba inzenga bati ni nziza zirakagwa nzira tinyambara bataba bagaterera hejuru bati mutabazi mutera agatahana ikivuguta ati umuturanye umwumba turamutengushye umutewe mu nigo umutura ku butaka nyine isi rwose umusanga abasaza abasabwa abasaba basobanuza simeza kubasindagiriza aba nini kizaruta rwica n'inkubita inkuba zanika imirama n'imirindi nziza ni rwamba ujya mboneka bishoza imigore hemwe avuga mbuga nyabwa mugomba arimo arebye munsi z'imanzi ikayakura ku mubiri kabarutamo ubutaka isaga adakuze abonyobwa zikajya umugambi wo gutabara zikamenya ngo izina ry'amaso nyambotere bati nyabwa datoramo n'ingarutirwa yitugu n'iyitigiro n'isi atinyotesheje amanywa nyayitase nk'uwa n'umutemba ku mubiri dukoze hano agera ikibazo kizeze ikirori tuzirimo ngo ajya agenga rwa gushakira amakena kenshi ahubwo amuna cyangwa uzira zireme ikimenyetso cy'urugo nicyare ejo cyo cyane cyane ikizi zindi gihugu cyangwa z'ubukira nyamba magara kizo cyomara cy'umutima wanjye azatubike muri cyabaga cy'abagabo nakigize bebe niko gukimira tuga n'ikigozi cyangwa zindi cyane ngo mucyamaze imigiye ko zimuhera gake gake ninyamba mucyata kinyinga ngo kenya rwaza nkabwiza nyamibwa nata kibyumva tejo ngo gushoza kirekira mu tsinyi tsinzi y'abatutsi inka nziza bakabyara izirimo byagogo z'abahiga nakubiza kabimigiza nakabindi mu murenge ngo bwamukagunda bigunda kwenda kaza kwa n'umugoro irakiragira ngo ayicya mwarutagira ukuza mugobwa jana arebye ukuntu itetambuka nk'ibituro turi kurariro udataka nata ati mutera mutari iwane abanye nifuza kurabutwa nawe kwa sinawe ndi umukobwa nibyo nibyo aga ibyansi kazi ibyansi nyamamari nyikamaye nyamibwa agira agira ajya mucaka agati kurasa turamu twinjiza itaramu itondo kiratanga mubyeyi mwiza burya inka z'iwanyu ni nk'izo wacu kuzivuruganya n'ivuna umeze nk'uvimviranye ntavivuye ikindi kandi burya zigobora bitagoye niba n'abagoye nyamara mbigombe ngushyirize inka zawe ikindi kandi yanywe yagizwe n'icyatsi cy'umuhurura
izagituma babe ingwanyo akomeza guhura ubukobwe bwacu tubyare muze mu majyane. Mubyeyi mwiza, ubwo nsirikira icyaka nyemera nkubwire imwe gusa, murakagibera bikikira abakobwa biganza bitari abahungu n'umugongo w'ibitsina byombi, muri imfura cyane. Maze rero yanjye kwa data ngenda nivuga, mureke nivuge mwapfura. Nirukunda ruzira umuvunda rukunda, nimutuza ku rugamba rwawe ndingaga rwa mwiza baratira imigongiro icumu ry'indogo. Umato ngenda ruko mu kenya makuru mukagira icondo rimeze indira ukwe matora zindafura ndafura. Mwabanye nganya mama arayiruka amasiga amana atinywe na nkubita aho dutinyaka mwakuzi rugamba. Uwa mugabo kimana mwiranagura imboga rw'ijambo rubatabaza amacumu aziruka na bindi nkuba Yesu. Amanga mukubivuga mukabanga mukonye mu mashyi. Byamara kuri inkoni, inkoni se nkubita inkoni nkwabukize inkoko zikuruta niba kazikamitwa. Mubyeyi mwiza kangaka se, mfite ibituza bimeze nk'ipine bya hoho. Ndabona nka bya mashini bikogota amazi mu kiyaga. Ubwo niba nkugeraho umugisha n'ubundi abanyabuntu nibazaba n'Imana, reka nyimera n'ikiturage cyo kugikubita mu guhe. Mwese agira neza. Yego murumuna wa. Ewe ngira ngo urayibona ariko. Eh nabibonye pe amasa aramba. Ariko mubyeyi mwiza, wangabiye inka nziza, ngabira amagambo meza. Nk'uyu bwatsi warangabiye mubyeyi. Maze rero ndabona nabuzonjira nayo ndeka. Hako ariko data waretse nkikorera. Icyo nafata n'amazi nzanku ntaruhamye. Reka nyimirana kanga kanu bwo gatuza ariko Yesu yatubuye imigati. Ganya bwo konja mijere kane amazi nkidudubira ntago nabuye. Rugwira rugwira. Yego murumuna wa. Angira ngo urebona ko njye wona rindwaje kize. Yego menya yahakize ko. Ahubwo umeze nk'isuri yo mu kwa kare ntakize. Ahubwo sigara widudubira wabumbwira njyewe. Bantu muri aho uyu ni murumuna wanjye, munyemere duhoze ibiganza tumushimire. Icyo nsenga musabira ni kimwe, ni uko utazagira umukobwa w'abandi atereta, kuko izo ndazindarumiye tutazabona tuzikwiye. Iyi nka yigemye abatinya inkuba zishinze imyato y'ingoma isera ku mugorora ngingo nsanze inshongore y'umurinzi yivuga yivovote kivuna urutera shyama ishinga amakanda inteye ubwuzu nyita inkuba yabyawe n'inkizira kubagira n'amarira igasena rwabugiri n'inkesha. Iyi nka yabambiye urugo imbanza mihigo ihimbawe maduka n'impambara n'ikanda inzovu y'imirindi nsanga n'inshongore ishoza mihigo cyane irashega nyihunga imotori imidari imideni itendera intugu zombi yaciye impaka nk'inyamibwa itajorwa nayambikiye ipeta mu rwamo rw'abayijori batanga ibyiza byagira gato y'ibibyaye byera banywaga byeri bati ibi nabyo dusiba umuhondo turanywa ye. Ni nyina w'inyama itatse nabi nka yihariye mfite idasanzwe itatse ubwiza kuruta Kigali humura ubusa nk'ibiganza by'uruhinja iteye imbabazi kurusha incuke n'impunga itikanga impuruza n'icyogere mubukwe n'icyogajuru burundu ni nka Rwandiya mu kirere zirimo nkubito icyezi rero bikarira abana igira umukondo ugakora zigira umuhondo ukara n'ibibondo rwizerwa n'inkeni nayo isingire iyo ni mugabo ibwirize nk'uko umutima rwisumbukuruza nyambikaba iyo mu nzu y'urutajorwa inyo ntajurumirwa yibonye rizihirwa nyine nagiye nkumurwe ndashyikirwa rwandikana ko ntagarute biza bigembe gakenyera kuratwa ngiyi ndatwa ni mutarutwa izira guhatwa ni y'abatware yageze igitwa yasanga utwana natwikinagura mutwana twibonye turatwarwa turizihirwa cyane iyo rwema yamaze ubworo indindo ubwoba impazo ubwiza inkwezo ubwema igeze mu mutara w'indorwa baranyurwa igeze mu murwa barayirwanira zirimo amandiriza imbimbiri no guhimbarwa maze ishamu cyane agakoma inzu mu gizu ishamu maze inshuzi zikabigana na kona ndavuruganya iyo ni ikibamba kiramba n'umurimbizi irimo urabuko n'imbitsa umurava ifite icyo bicece baryacungaho urucogo yace ibyo azanza muzati ni kasuru duhiri nasomye ndasinda ariko nashyikira agashyushyu kayo ndagashyaguza numva ndashyamye mubyeyi mwiza nyemerera unyakirire inkuyo y'inka zawe hanyuma kandi ugere gutyo metere dore nuko nuko ibitugu byikorera umuvana ntibyikorera inzoga kirazira reka njye kwa data ku rugendo nagenze rwahuranye n'urukundo n'umuhungu uzira igihunga n'umuhungu uzira ubunanga n'igihanganye mu ngamba n'inyengabo y'isonga n'inyamibwa izira ubuvuga ni bwiza buzira ubwiru ni bwarigiye ubwanjye n'icyamare kizira icyashe n'icyogere mu kirenga w'icyomoro cy'urukundo ni muvunyi mvuna bamvuna n'abatamvuna nk'abavunyi mbavunira ushegesha abisha rwahusha mu ijana n'igeje biro yahaye ijambo ku rugamba rw'abagabo n'ingagare mubyeyi mwiza nkora kuri iyi nkoni siwe nkubita inka niyo nkabukize nk'abazikubita niba akazi kamirwe nuko nuko urakabera bezwa n'ibikubereye ntabwo nkoreye bibi abarahari bagushimira bakuye ikiganza. Abatahira barakoze cyane reka dushimire abatahira maze kudutaramira neza rwose muri bari abatahira rero ngiye nakunze uriya mukuru wari urimo wari wakenyeye imikenyero mukuru karakara nabonye kagira ubugambo bwinshi